Bimeze bite? Ariko Sana. ndahera ko nkubaza. Eh. Kuri petit frère nari nzi ko ugira ubwenge. Muri iyi minsi urabizi ko turimo dutegura ikirori cya sister, sibyo? Ndabizi. Urabizi neza. Cyane. No mwaka byagenze nabi, n'undi wakurikiyeho bigenda nabi. Afite happy birthday. Ariko nakusabye umutetsi nimba se ko na Ibyo mwaka ushize bireke. Njye mfite umutetsi nashatse noneho ubu ngubu. We wumve ko ni uw'umutetsi wa mbere mu gihugu, atekera abadiaspora baza bava hanze, niwe batekera. Wumve ko arenze. N'ejo bwo tuba turimo tuvugana, ambwira ko afite kujya gutekera abakerarugendo. Okay. Uwo nabaho. Aha, reka nzamubona. Reka twumve igitekerezo cya sister wawe mutoya. Numvise nawe ambwira ngo hari uwo afite, numve ko bimeze bite. Ehe, njyewe mfite igitekerezo. Yawo mfite none hararenze. Muzareke nzane wa mutetsi uteka hariya muri convention, we yarenze kubarusha. Neza neza. Ahubwo mureke mbabwire, mwebwe ntabyo muzi. Njye hari uwo nari mfite, noneho we ateka muri Marriott. Ikindi kandi we nta nubwo ahenda, ikindi ateka neza. Mwese arabarenze rwose. Ndumva abo ngabo muvuze ntabwo aribo twakoresha, ahubwo twakoresha uwo nguwo. Okay. Wowe se bimeze bite? Nahereye kare numva ibyo muri kuvuga. Nta mutetsi nzi ngo utekera muri MT. Basize amafaranga ari makeya cyangwa? Aca amafaranga menshi, ariko agukorera serivisi ushaka kandi neza. Ariko nariba abikora neza, nta kibazo da, nta Cyane. kibazo. Nta ribi rwose, ahubwo mwambwira nkazamuvugisha. Ah, sha, ko bigoranye. Abo se ngo wundi ubwo nahageze. Yaje, yahageze, yaje. Aho ndangije nababwira. Wari wamubwiye? Eh. Mwiriwe. Muri mu nama. Ariko mbanze kubasuhuza, ariko mwaramutse neza mu byubahiro by'Imana. Hanyuma se tubikore? Eh, icara nyine, icara. Ibirayi biri hasi, si ibirayi biri hasi? Oye, icara tubanze muvugane nyine. Nicyo tubanze tuvugane. Eh, tuvugane na famille mu Na famille. Hanyuma None se ndakubwiraga. Uriya ko mbona asa n'ibijumba, nako niwe rwose. None se n'uyu nguyu uje guteka? Azi guteka, urateka. Okay, reka naribi. Bikena n'abazungu. Iyi nta kibazo, ndabizi. Hagira ngo bakwita nde? Ah, ubundi ibijumba n'ibirayi iyo bigeze Oya, ku nakubajije usanga izina, bakwita nde? Bakwita Okay. Ubundi igihe banyita Gacagi, nkaba nzwi mu bintu bijyanye no gutekera amahoteli agiye atandukanye. Biragaragara kuri Gacagi koko. Okay, uteka se bimeze bite nyine? Mbwira nk'inteko ujya uteka, numve ko Inteko? Nyine ukuntu uteka basi. Oh. Utumva inteko zimwe Ah, bakoramo inama. Uvuze inteko mpita numva inteko Oya. y'abaturage. Okay, uko uteka bimeze bite? Inteko y'abaturage. Ntabwo nakoje inteko y'abaturage. Ubundi ni gahunda ya leta nyine ko Ibyo ko abantu bagomba nanjye kwitabira ndabizi. inteko. Okay, uteka gute? Ibintu bijyanye n'inteko. Guteka, inteko zo ni Ubundi iza rega inteko y'abaturage ni gahunda ya leta. Ni gahunda ya Tuba leta. tugomba kwitabira kugira ngo dukurikize nyine, tunumvire n'amabwiriza. Hagiye urumbajije. Guteka, uteka gute? Ah, voilà. Ubundi njye ibintu byo guteka mbizobereyemo. Teka. Mperutse kujya mu bihugu byo hanze, natekeye umuzungu umushogoro awuriye akajya agira ngo nanjye ndi umuzungu. Ni ukuri kw'Imana. Noneho rero ku bijyanye rero n'ibintu by'ibiryo nyine abantu bakenera mu bintu byo guteka nyine, hari ukuntu ujya gutya ukaba ukaranze watermelon, ariko ugashyiramo akamagi gake. Waramwe mubanza ni mutetse, n'ubu ngubu urimo ubimbwira. Reka bashiki bawe, dore urimo ubabwira ngo ibiki, ngo uwawe wararenze, sibyo? None uwo wanze ni umusazi nkawe. Ariko nanjye narinzi ko azi guteka, kuko uku kuntu twari twabwaye mbwira ko atekera abadiaspora n'abanyamahanga, ateka no muri Amerika. Ntabwo nzi ko ari umuntu umeze gutya nk'ikinyogote. Nanjye araryana gutya cyane. Ntabwo nzi ko ateye gutya nk'ikinyogote. Ubwo waruje guhagira, waruje guhagira. Byari ntibyoroshye cyaza, nuko warakoze. Reka nanjye njye. Narababwiye ngo uwanjye niba urenze wanga kubyumva nawe. Wagira ngo watekeye mu ntuza mu biryo niba no mu biryo. Sha, icyo kirori kabisa. Bizana byose. Aba nabo ni abashyitsi None buba se mu ikirori ni? None se mu biro 8 by'ibirayi umuntu ashyiramo ibiro 10 by'umunyu? Ikirori mwadutumiriye ni? Mfasha reka. Waje murya umunyu wonyine. Amavuta. Bashaka kutwica se? Bagiye kudukaranga. Ibiro 5 by'umuceri ngo bijyamo Wa dore. Ibiro 5 by'umuceri ngo bijyamo ibiro 8 Umusazi. by'umunyu. Ibi ni ibiki? Ni by'umuntu. Ubundi hari ukuntu amavuta yabaye make mu ifiriti umenamo amazi kugira none se amavuta Tuje kurya, ntabwo tuje kumena amazi. Ziba aho kugira ngo ifiriti ishirire wongeramo amazi. Zana iyo firiti nyine. Data, boss. Boss, iyo firiti, iyo firiti. Ndabona ari wowe wabaye boss mu rugo ariko. Reka nzane impuzu. Njye nta nakarabye biri he? Bimeze bite byawe? Ariko mana yanjye. Wowe kutavuga bite? Nawe Ngiye se muje kuvuga ngo muje Ntabwo mwakarabye ngo mwadutumiye mu byahiye. kirori. Njye ntakarabye. Iyo bagutumiye. Urabona ko bagiye kubizana. Nibyo nababwiraga ubundi. Boss, ariko mwagiye munywa ku buto mutazajya murwara inzoka. Mwaho sha, mwaho raza, so mwaho sha. Ubwo rero nanjye reka ngire gutya mbe ngiye. Yewe, urabona ibintu ubukoze. N'ubukoze. Ndaje. Ibikoze ntabwo. Gendeza n'umuceri twi. Ngize amahirwe uraje, ni sawa. None se ni wowe uzanye Magi? Hakurana nasa na Magi sha, wambega akana. Ikihe kibazo? Waturutse hehe? Mujya mutanamo cyangwa mugatakara? Umuntu ni uwahehe? Nyine umva ngusobanurire. Ubundi ngenda umutetsi. Umutetsi wahehe? Umuceri ushiririye nkahita ngira gutya nkarebesha ijisho rimwe, ngenda ateka. Uri Ubundi guteka hano ibiki? umuceri ugiye kongera gushirira nkagira gutya nkarebesha irya kabiri. Ubundi se Nyine uvuye? nk'intore nkajya ntambuka noneho. Uvuye he? Banza unyure. Ariko ufite ikibazo cyo mu mutwe. Ngiye mvuye Indera.